Ariko sera Cedric twakoranye yagiye. Ese ubu ngubu we Cedric twakoranye aracyanyibuka? Ko ntawamenya, iminsi igerageza gutandukanya abantu ntawe ugishije inama. Duherukana kera tukiri abana, twicaye twishimye, ariko dore yaje kugenda aransiga, ntakimpamagara, ntakimvugisha. Se basi wenda arantekereza? Ariko reka ndeke kumwibazaho cyane, nkenga nanjye ntarashatse nambaze umuvugishe. Ibyo nibaza koko nibyo cyangwa ntabwo ari byo? Biragoye gusa kubyiyumvisha. Ego, so ni amakuru. Sha, amakuru ni meza Nata. Ko usanga wari uri kure. Sha, nari ndimo ntekereza Cedric. Ego, Cedric nawe wari wakujyanye kure kuriya? Hewe, dore twaraburanye, dore mpora mutekereza. Kuva yagera i Kigali ntarakuvugisha? Ntabwo aramvugisha, nibaza nimba akintekereza. Buriya se bimeze bitera? Sha, ntaba nkubeshye ngiye kuvuga ko bimeze. Nta Duherukana n'amakuru kera. yiwe, nta nimero yiwe, nta namba mfite. Sha, ntabwo wabitindaho nyine, umuntu ugeze i Kigali arahinduka ntiwamenya uko. Oya se we, abageze i Kigali bose barahinduka, ahubwo yari ayifite muri gahunda. Nta gahunda. Buriya ntiwabona yaragiye abona abanyakigali, abona uri umunyacyaro. Ntabwo yanyibagirwa, reka ko mbyizera w'insenya bireke. Sha, buri munsi amanywa, ijoro, igicuku ni Cedric. Ariko uribuka ukuntu atarajya i Kigali mwari mubanye? Rero ibyo ngibyo nibyo nibuka, nkumva umutima ugiye gusandara. Ego, ahantu hose mwabaga mwatemberanye, muri kumwe, muganira, abantu baturanye bamaze kubamenya, ubu se Mana yanjye. Rekera ko binyibutsa, ndi kumva noneho mu mutima byanze, mbabara urekere. Sha Cedric mureka, ariko mureke, buriya iyo umuntu ageze i Kigali rega arahinduka. Oya, iminsi niko imeze. Buriya wabona yarahuye n'abanyakigali. Umunyakigali se ngo wandenga n'uwuhe we, kugira akirengagiza umunyacyaro w'iwabo. Ehe, Kigali uzi ibiberayo? Hewe, Ni ibihe wowe se urapanga kujyayo ryari? Shawe, wambwiye se we nimba uzajya ukanjyana? Oya, njye ntabwo mbiteganya, ariko nzakubwira tujyane, tujye no kumushaka reka. Gusa twamubona ko wambwiye ngo Kigali ni nini. Kigali ni nini byo, ariko buriya tugomba gushakisha nimero ziwe, twamenya ahari, buriya twazajya kumureba. Sha, biragoye byo pe, biragoye. Abo nagerageje kubaza bose bambwiye ko Kigali utabona umuntu. Cedric tumwihorere, ubwo niba akigukeneye nawe azakwishakira. Ewe, biragoye. Neza, urateganya iki nyuma y'ibyo? Cedric ntiwanamureka, ariko ntabwo ari we wenyine reka. Ntabwo byankundira, umutima wanjye ni Cedric, buri kimwe cyose ni Cedric paka abonetse. Ubwo nyine hatabamo kuboneka nzabireka. Shasoni, nanjye narinje kukwisurira, ariko ntabwo nari nzi ko ndi bugusanga uri kure gutyo. Njye rero nari nyuze hano ngo nkusuhuze, reka mbe nigendeye, ubwo uzambwira uko byarangiye ibyawe na Cedric. Yewe, ntaribi nyine, nzakomeza ko tuzajya tuvuga nyine, nzagenda nkubwira uko Ntabwo byarangiye. ndenze irembo se? Nsigaye nagiye isoni zo kujya mu bandi. Aho kanijyane, murakoze. Ko Kigali yabaye nka Dubai. agaciro hano. Kigali yabaye nka Dubai. Banguka sha. Komera sha mwana. Muraho. Niko. Iminsi myinshi. Kuba twubashye cyane. Njye ndo kwa Gakwaya na wa mungu kwa Gakwaya. Yego sha Gakwaya. Uyu ni wa kwa Gakwaya nyiri. Ni wa mwana mwajyaga mutuma ku muhanda kuzana. Wabaye umugabo. Kumbo icyanwa cyabaye cyane. Cyane. Uruzinga ejo bundi. Uyu mama we niwe bita Nuza. Bita nde? Nonsiyata. Nonsiyata, ariko hari izina twamwitaga mu cyaro. Bujeniya. Bujeniya. Bujeniya, amakuru ya Bujeniya. Amakuru ye ni meza. Nta kibazo rwose. Aha nahese sha. Nanjye nsigaye mba muri uno mujyi wa Kigali rero. Kigali yakubanye nziza. Meruka Kembo. Ngo agiye yaragiye Dubai, nari nyiri umwana mutoya cyane. Uyu nguyu ni umukire cyane. Arimo kundimo ndamutembereza umujyi wa Kigali. Shaka ibibanza hano. Arimo kugura ibibanza. Waza kubibona. Ikibanza ari kwa Makuza rwose. Ahubwo urabona twari turi mu komisiyo mubwire. Ni ukuvuga ngo mvanye amafaranga menshi za Dubai. Ubu ngubu wumva narakize handi n'urupfu ubu Ni ukuvuga ngo reka mwungane. Maze iminsi ariko hano muri Kigali. Kandi ubu tuvugana nibwo tukigera njye nje kwimura Makuza, uyu yaje kunyereka nyine. Ndimo mwerekera. Makuza nje kumwimura. Amafaranga tugomba kuyarya, dore tumaze igihe tudaheruka hano muri kano gakaritsiye ka hano hepfo. Ninjiye kujya mu kazi hano mu Gacyamo. Ni mu Gacyamo. Amakuru se ari hakurya ni Kacyiru. Amakuru ye ni meza gusa, ariko kubera umugongo nyine yasigaye yaribereye wo mu rugo. Ubu nawe mba nkora cyane. Mwese Kacyiru cya kigo baracyubatse. Baracyubatse baracyubatse. Hakurya hari ikigo cy'intuza bahagurishiriza inkende. Barashaka ikibanza. Ahubwo ni amakuru y'umwana bita Sonia. Sonia ariko kubaza reba kuri ka gasozi ko hakurya hahandi mu cyaro. Ako kagakara kananutse gafite mukuru we bita Berize. Wari ufite papa we ari mudugudu ka Berize nyine byose. Ariko rero mwana wa mama uri i Kigali, nanjye ubu tuvugana ndi i Kigali. Ndabeshya mwana wanjye? Ikintu gihari ibintu byose payment. Ibyo uko bizi ko biroroshye. Nimba ari kariya gakobwa biroroshye. Njyewe rero uriya mwana urabizi ko twakuranye, twajyaga tujyana ku ishuri materineri yose. Ndabizi muri imigirigiri. Buriya Bujeniya mama we nko buriya yajyaga twagira ukuntu twigenza. Mama wari uyu ni igikoko ni icyotara. Nimba ari ibyo rero na bya English cyane. Urazi n'igishinwa. Nimba ari ibyo rero Bujeniya arasasanuye. Akusha mama wawe ntarapfa. Oya ntabwo arapfa. Aracyariho rwose. Gira rero. Ahagaze bwuma. Ubwo uriya mukobwa kumukugezaho nangahera kanombe. Umwunganizi wanjye nakubwiye. Ni ukuvuga ngo hagiye bamwitaga nde? Bajya babimbwira. Kidibiri. Si Kidayida. Uyu niwe bitaga Kidayida. Ariko iryo zina ntabwo nyibyitwa. Oya izina ni rikujije. Kigali. Ibyo bindi iyo ugeze muri Kigali izina rirahinduka. Ubu nsigaye nitwa Jimmy. Ibyo bya Jimmy twebwe tuvuga izina rikujije. Reka nkubwire ngire uretse gato nge nkubwire ikibazo cyawe. Urabona mvuye za Dubai, ariko nubwo mvuye Dubai nawanga 100 muri uje kunginga. Mfite nimero za Berize, urabizi uriya mukobwa nanjye yakiraga nawe n'utwana twanjye, urumva nako kari akagirigiri we. Ubundi twahuriye Dubai buriya nako kajya kaza ku mazi. Inangaha izi moto zina ndashaka kuzazigura zose. Icyo nkundira Dubai moto zica munsi, mu Dubai moto zica munsi. So icyo twavugaga rero urumva Dubai haba harenze. Uretse kwiruka nkorera ntacyo nkorera imibare nta kibazo. Nta muvandimwe wanjye urabona muhita urwasa nawe banza ajye kwica icyaka nkwe nimero za Berize. Berize zuko ari mukuru wa Sony. Mfite nimero ze urahita ugenda nyine muravugana. Wumva ko n'amasaha ageze, wumva ko bigeze no kumbwira ko buriya Berize ngaba mu mujyi wa Kigali. Oya aho aba ntabwo twe tugomba kuhahereza. Nagukanda akanyenyeri kandi Nkandira mbwira nimero zabanza gukanda 18 ni gutyo 28. Shyiraho nanjye mbe nza Berize sha. Ubwo ni 300,000. Nyine nagakanze akira areba message ndumva yakugeze. Yaje nyigunze muhe. Okay, Message yaje. Bo reka mwereke rero ibintu byose tuba tugomba kubigenza gake ya mwana. Ndabeshya. Urumva wowe umaze igihe kinini i Kigali, twebwe turi abaseriye, turi bashyashya nyine. Nta kibazo rwose. Ikintu turi bugusabe natwe ukidukorere. Ntabwo natwe tukuryamiye. Erega nanjye buriya ntabwo mwigeze mumbera nabi. Ibyo ngibyo turabaza abanyakigali. Umva ukuntu tujye kubikora. Reka gende bavugane twikomereze, njye nimba ndi kwihuta nshaka gusura Dubai. Ubwo rero nta bintu byo kugera imbere ugahita uhamagara ngo amafaranga yawe arayobye. Ibyo bintu ntabwo nabikora. Duhuye kidahida. Ntabwo nabikora. Amaye nka genda sobanura. Ubwo reka turebe Makuza tuvugane tumwimure. Makuza bari bavuganye yuko ngo mukuraho bikeya ngo iriya taje akayimura. Nshaka kuyigura. Ntashaka kuyigura iriya taje. Ibyo bintu byo kuvuga ngo uragenda ugere imbere uguhita uhamagara. Ntabwo ibyo bintu barabidukora ca. Mwirirwe rwose. Ngo za rivaso. Ako uzansuhuze cya bujeniya. Ndamusuhuza cyane. Cyangwa mukanya nza kumuhamagara mbwire ko twahuriye. Ako sha Umuhanda mwiza. Ubwo uzaba nawe ubundi kambari ibyo nakubwiraga. Akana karakuze. Cyarakugeye karutaza. Kavamo agasore. Ese waciraga inkonda ejo bundi. Uriya akize no kugira ibimyiravu. Urasageza ngo bamuroze biriya uriya bamuroze ibifukunye. Reba ikintu rero ndi kukubwira. Umuhungu wa Makuza ejo bundi yarampamagaye. Urumva akose iyo nkuru ni iya nyayo cyangwa nawe urimo kugira ngo urabona ne kuva. Erega buriya reka mubwire turazi. None ukeka ko nari kuva Dubai. Ubu ni wowe nakubwira ngo uvuye Dubai. Ura nuko nakwihoreye. Wewe wikomeza kubinkiramo njye wowe unyumvisha uburyo ki uvuye Dubai. Wowe wavugiye Dubai ryawe urahazi n'inzira ijyayo. Wowe wikomeza kumvira uburyo ki wagiye Dubai. None se aragiye hariya tuba turimo gutera ku mutwe. Nanjye ugiye kundeka ku mutwe. Ahubwo umushinga wari wowe. Ahubwo reka unozikiriye turuwase. Yewe data wakemeje. Nanjye mbe manuka uhiye. Bakize ngo mvuye za Dubai. None wowe ukomeje kubitsindagira. Ngo mvuye ngo Dubai. Numvaga itaje. Ngo ngiye kugura itaje ngo ya Rubango. Wowe imbwa. Uri imbwa. Erega tuzajya twakuye. Utazanyika kuyumye. Utanyika kuyumye nyite mbwa. Uri kuraryana niko iki kintu maze kubona. Nimba ndi imbwa nawe uri umurizo wanjye. Ndabizi ko ndi umurizo. Usikitegereze. Tugende dufate abandi rero. Turafata izindi mbwa. Tujye gufata izindi. Tugiye hehe? Kankwereke. Wafata cya gikecuru. Igikecuru nacyo buriya nacyo kirumva cyane. Gusa kiriyo. Umugabo wacu. Kuko twavuganye kare nayo namuhamagaye. Ajya umugabo cyacagira umugabo. Umugabo we ubu tuvugana yagiye muri Misiri. Cya Agustine. Agustine yagiye muri Misiri. Apo. Tuze katerura ibishimwe. Reka tujye fata. Ubahagarariye. Reka tumufate uriya mukecuru. Allo. We. Ni byiza. Muraho neza. Muraho. Ni Berize tuvugana. Yego ni Berize ko utabamenye muri bande. Ndi nitwa Cedric. Twari duturanye kera tukiri mu cyaro sinzi niba bikinyuze. Ariko ubu tugenda i Kigali wenda nibwo aza guhita ubyibuka. Cedric ni kumva ni kugenda nkuba mwibuka gake gake ko hashize igihe kinini tu. Mwari mumeze neza se? Yego tumeze neza. Mwe mumeze mute? Natwe turaho turashima Imana uretse ko nyine Kigali bimeze nabi bituma akazi tutagakora. Reka mba mbibona tu. None se amakuru ya mama wawe, amakuru ya Sonia. Nakumenye si urindi Mana. Nagerageje kubona nimero zawe nari maze igihe nzishaka ngo ndasuhuze dore twaraburanye Kigali nanjye yarantwaye. Yego. Yaguhamagara ahubwo nashatse nimero zawe kugira ngo mbashe kuguhamagara meze amakuru y'irunga ntabwo rwigeze ruzima. Shando bamwe mu kigero rukundo imyaka iciyemo ngo uracyakunda mukuru wanjye. None wagira ngo umufashe iki? Rero nashakaga ko ukora ibishoboka byose ukamuzanaho cyangwa se naza kubona nimero ze. Ubwo urumva nagushakira nimero ze. Waba ugize neza ni ukuri, ewa nazanaguhemba kabisa. Ya ntabidanje. None se ubu nta buryo twawuzahuramo ukabonana, wenda nimba ari uburyo bwo kumva izo nimero, cyangwa se tugahura nkakugurira n'agafanta? Ntekereza ko nta kintu byaba bitwaye nk'umuntu w'umuvandimwe kumenyana nawe tukagira mu bihe. Nyine urumva ibyo ntabwo ari byo byadanje man, ahubwo nakubwira namba ziwe ukamwivugishiriza mugacirenga tu. Okay, ukoresha WhatsApp? Ndayikoresha, sawa, ntarebe ndaziguha tu. Nawe urakoze, akazi keza n'umunsi mwiza. Nawe merci. Man, ndabona disi ahise ampamagara, ahise anyandikira WhatsApp tu. Bana baracyagira urukundo. Nareka nze munsi imyaka ishize we, ariko man. Aha. Hello. Oui. Tumeze neza mu cyaro. Ngo ninde? Cedric.